Imibabaro ikuzuye umutima, imvura y'amarira ikarenga urubibi, ariko humura, humura, hari urukundo. Imana niyo ifite ijambo rya nyuma. Ibyiringiro biracyariho nubwo bikomeye. Amarira yawe Yesu agiye kuyahanagura. Humura, tuzi umucyo uje kwirukana umwijima. Aho umwijima wuzuye, urumuri rurasa. Aho ibyiringiro byazimye, hari ukubwira: ntureke umutima wawe ugumye mu gahinda. Hari wakumva, hari waguhagarara iruhande. Imana niyo ifite ijambo rya nyuma. Ibyiringiro biracyariho nubwo bikomeye. Amarira yawe Yesu agiye kuyahanagura. Humura, tuzi umucyo uje kwirukana umwijima. Niyo inzira itaboneka kandi ikaba ndende, hari imbaraga zikurinda, zigutera imbere. Wibuke ko Imana itajya ireka abe. Icyizere kirakomeza, ntuzacike intege. Imana niyo ifite ijambo rya nyuma. Ibyiringiro biracyariho nubwo bikomeye. Amarira yawe Yesu agiye kuyahanagura. Humura, tuzi umucyo uje kwirukana umwijima. Imana niyo ifite ijambo rya nyuma. Ibyiringiro biracyariho nubwo bikomeye. Amarira yawe Yesu agiye kuyahanagura. Humura, tuzi umucyo uje kwirukana umwijima. Niyo inzira itaboneka kandi ikaba ndende, hari imbaraga zikurinda, zigutera imbere. Wibuke ko Imana itakireka be. Icyizere kirakomeza, ntuzacike intege. Imana niyo ifite ijambo rya nyuma. Ibyiringiro biracyariho nubwo bikomeye. Amarira yawe Yesu agiye kuyahanagura. Humura, tuzi umucyo uje.